ntago narangiza rero ntashimiye TV wanu yadusuye abana turi inshuti za Yesu karame rimwe kabiri gatatu bibiliya yose igizwe n'ibitabo 65. Iri ni ishuri ryo ku cyumweru ry'abana Sunday Children's School. Ni ishuri ryigisha abana ku cyumweru, turi kumwe n'abarimu babo ndetse n'abo bana. Reka nabo batubwire uburyo bakiriye uyu munsi muri rusange. Uraho neza? Yego. Witwa nde? Utangira wibwira abakunzi b'Impambanya yo TV. Nitwa Mukarugwiza Alphonsina. Nkaba ndi umubyeyi urera abana muri Korali Alliance. Tukaba tunejejwe dufite ibyishimo byinshi cyane kuko Imana yadukoreye imirimo ikomeye igakingura amarembo. Twari dukingiranijwe, dusa nk'abakingiranijwe, ariko turi gushima Imana kuko Imana yadukinguriye. Twatongeye guteranira ku rusengero rw'imuguri, yari iminsi myinshi cyane abanyamuguri tudaterana, bagera n'igihe badufungura kuri paruwasi biratunanira kubera ko hari akagendo karekare, ariko tunejejwe n'uko Imana yadukoreye imirimo ikadukingura abanyamuguri kuri Aliyanse, ikaduteranya tungana gutya. Imana yarinze abana bacu, natwe ubwacu iraturinda, dushimye Imana. Kuri Aliyanse rero twabanye nabo mu bihe byatambutse tutarahura na Covid, dukora umurimo w'Imana, abana bakitabirira, abana tubageze ku ntare ikomeye cyane. Aho bageze aho gufata igitabo cya Bibiliya mu mutwe, umwana ukakimubaza akavuga ati Bibiliya igizwe n'ibitabo bibiri, bakagusobanurira. Ariko nubwo Covid yaje, uyu munsi twateranye tubona abana bacu bagihagaze neza. Turi gushima Imana kuko Imana yabarinze, nayo ikaba yaraturinze. Abana bacu tugiye kujya gutangira intera yo kongera gukora umurimo w'Imana, tubayobora mu nzira yo gukiranuka. Imana nibidufashamo, hari uko Imana izabigenza. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Ndashaka rero kugira ngo mutangire mu kubyo mwaduteguriye, sinzi icyo mugiye guhera kuki. Icyo tugiye guheraho, tugiye guhera ku bitabo bigize Bibiliya. Icyo tugiye guheraho, nimutwemera niba mwaduha n'indirimbo tukabaririmbira nta kibazo. Bakunzi b'Impambanya yo TV bashaka kumva amajwi y'abana baririmba bavuga n'ibitabo mu mutwe, hanyuma mwarimu wabo agiye gutangira abayobora, muze kutubwira ibyo bitabo. Abana turi inshuti za Yesu karame rimwe kabiri gatatu bibiliya yose igizwe n'ibitabo 66 isezerano rya kera rigizwe n'ibitabo 39 ibitabo 5 by'amategeko ya Mose bigizwe na itangiriro kuva Abalewi kubara gutegeka kwa kabiri ibitabo 12 by'amateka bigizwe na Yosuwa abacamanza Rusi Samweli wa mbere Samweli wa kabiri abami ba mbere abami ba kabiri Ngoma wa mbere Ngoma wa kabiri Ezira Nehemiya Esiteri ibitabo 5 by'ubusizi n'ubwenge bigizwe na Yehuzaburi imigani umubwiriza indirimbo ya Salomo ibitabo 17 by'ubuhanuzi bigizwe na Yesaya Yeremiya Amaganya Ezekiyeli Daniyeli Hoseya Yoweli Amose Obadiya Yona Mika Nahumu Habakuki Zefaniya Hagayi Zekariya Malaki isezerano rishya rigizwe n'ibitabo 27 ubutumwa bugizwe n'amavanjiri 4 Matayo Mariko Luka Yohana ibitabo by'ubuhanuzi bigizwe na ibyakozwe n'intumwa inzandiko 21 zigizwe na Abaroma Abakorinto ba mbere Abakorinto ba kabiri Abagalatiya Abefeso Abafilipi Abakolosayi Abatesalonike ba mbere Abatesalonike ba kabiri Timoteyo wa mbere Timoteyo wa kabiri Tito Filimoni Abaheburayo Yakobo Petero wa mbere Petero wa kabiri Yohana wa mbere Yohana wa kabiri Yohana wa gatatu
bigizwe ibyahishuwe. Murakoze cyane, ndabashimiye abana batoya ndetse n'abarimu babo. Murabona yuko rero mu byanditswe haravuga ngo menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo. Ntekereza yuko rero ibintu aba bana bigishijwe ku myaka yabo mike cyane bazarinda basaza bakibyibuka. Niki kindi mwateguriye? Amazina yanjye ni Twatwishimiye Jean Pierre. Ndi umwarimu ukuriye abarimu bo dufatanije umurimo hano kuri ADPR Muguri. Twigisha ishuri ryatengeye ryitwa Ecole de Dimanche. Iyi tumuvugana ahangaha ubu ihagaze yitwa Korali Alliance, ariko yabyawe na n'ishuri ryo ku cyumweru ryitwa Ecole de Dimanche. Iri shuri rero twaritangije mubona ari abana bato bari bafite kuva ku myaka 8 bari bakiri batoya. Turabazamura ubu tubamaranye imyaka igera kuri 3. Hariho n'abakuru babo bazamutse bajya mu yindi korali y'urubyiruko, nabo bavuye muri aba twigishije ari abana batoya. Bivuga ngo iri ni irerero ry'iri torero rya Muguri. Twe turarera none tugadiporowinga mu makorali bagakomeza bakora gutyo. Iyi korali rero mubona Alliance Choir ni korali y'ururungano, mubona nubwo bigaragara ko kwari bakeya, ariko nyirizina turashima Imana ko twafunguriwe uyu munsi bakabasha kumva ubwo butumwa bakitabira. Bivuga ngo ku cyumweru gikurikiyeho bazaba ari benshi kurushaho. Iyo turi hamwe mbese duteranye tuba dufite umurindi ku buryo ubona ari korali ishitse nta kibazo ifite. Urabona ko mu byerekeranye n'imyigishirize tuvuze ku bintu bikeya, ariko hari byinshi mu bumenyi. Mbese muri make nabo bibira yose barayizi, ariko basa n'abayibitseho. Bwaba ubutumwa bwawe mirongo tugeze ku kigero gishimishije, aho ushobora gufata umwana nk'uyu nguyu akagenda hari imbere y'iteraniro agafata Bibiliya karambura agasoma ubutumwa, kuko ibitabo byo abaza haragishakira akigisha ijambo ry'Imana nta kibazo afite. Ubwo rero mu mpano Imana yaduhaye twifuza ko mu ntege nke wenda dufite twazakomeza kurera tugize amahirwe tukabana nk'abaterankunga, nibura bakagera ku rwego rushitse bakazaba abavugabutumwa b'ejo hazaza bakazaja bigisha ibyo bazi badategwa. Kabone nubwo bazajya kwiga irashuri rya Bibiliya, ariko hari icyo bazaba baratuvomyeho, natwe tuzaba twarabahaye impamba kugira baje kuryiga bazavemo abapasiteri beza abavugabutumwa beza. Ubwo rero uyu munsi watubereye igitangaza kuri twe, tutene kuti batumaze igihe tutagera mu nzu y'Imana, benshi tuza kuvumba ahandi mu zindi nsengero cyangwa duterera iteraniro ryo mu rugo. Ariko nyirizina uyu munsi wabaye w'agaciro utazibagirana, kuba twafunguriwe. Urabona ko abana bishimye barasutsurutse, no mu rusengero babahaye indirimbo bayiririmba badategwa. Ubwo mbese kuba twafunguriwe, turagerageza natwe mu rwego rw'icyorezo cyaduteye kugendera ku mabwiriza, tubakangurira kwambara udupfukamunwa, bakaraba kenshi haba hano cyangwa no mu rugo. Tugomba kubibatoza kugira ngo bakomeze isuku, kugira ngo dukomeze kwirinda icyorezo cya COVID. Kandi noneho tugomba kurushaho kwirinda kugira ngo ejo tutongera gufungirwa bitewe n'uko twagize imyitwarire mibi turamutse twitwaye nabi. Ntabwo narangiza rero ntashimiye TV One yadusuye impamba nyayo. Yesu murakoze. Ntabwo narangiza n'abashimiye uburyo mwatuzirikanye mukaza kureba uko tumeze, nubwo byari ibihe bikomeye tunari mu bihe bindi by'icyunamo tukibirimo, ariko mwagerageje murabona ngo tireka tuze gusura abavandimwe bacu b'Imuguri. Ndangije no mbashimira, nshimira n'umuvandimwe wanjye wagufashije kuyobora hano aha hantu, nshimira n'aba babyeyi dufatanyije umurimo by'umwihariko n'iri torero ryacu, kuko iri niryo torero ry'ejo hazaza turera. Uburyo twahuriye hamwe Imana ikaduhuriza hamwe. Hanyuma mbere yuko nanone usoza, nashaka kukubaza nta mbogamizi mwahuye nazo mu kubigisha aba bana bakiri batoya? Bo, mu gihe twigaga icyo gihe imbogamizi ntabwo zabura mu murimo. Ubwitabire bwari buhari, ariko ibyerekeranye n'ibikoresho nk'ibitabo byo kubigishirizamo ntabwo bibonekera ku gihe. Hari ibyo dukoresha bari baradupangiye by'igihe
cyo muri cya 2019 urumva ubundi twakagombye kugenerwa buri mwaka ibitabo bigendanye n'igihe yumvikana rero ikintu kitwa ibikoresho ni imbogamizi iyo ni imbogamizi ya mbere kuko umusanzu wacu twe ni ukwigisha tukazahembwa n'ijuru twe nta bihombe dukora bw'ibihembo tuzi ko Imana iduhembe kandi buri umwe wese muraba dukorana nta witahembye turabibona hanyuma ndagushimiye Imana ku umugisha namwe murakoze impamba impamba nyayo hanyuma harakaririmbo mwaba mwatuteguriye ko gusoza karirimba nagabana bakabura rwose bazi kuririmba mukatunyurizeho nyayo ngo rikorase bashitse bayire batugendere turabasuye tubakiranye umuntu na mashiru faya kandi Imana yabahamagaye izakomeze ibahe ubutumwa bwayo kandi ibahe imbaraga mu izina rya Yesu.